Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya kabiri, kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Akazuba Keza. Aka gatabo karimo umuvugo umwe mu yahize iyindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017 na 2018. Uyu muvugo wanditswe na Nyinawase Constance. Yanditse uyu muvugo afite imyaka 12, yiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma murimo kubisobanukirwa neza, kandi nindangiza gusoma muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Akazuba Keza. Dore akazuba keza cyane, mbonye kaza kaka rwose, mbona gasumba ibiremwa byose. Ngaho subiza: ni agaki gasumba ibiremwa byose? Twasomye ngo akazuba gasumba ibiremwa byose. Ngaho dukomeze dusome. Gatuma twese twiga neza, kakadutera kunezerwa. Kaje karasira iburasirazuba. Ngaho subiza: akazuba kaje karasira he? Twasomye ngo kaje karasira iburasirazuba. Nanone dukomeze dusome. Karamurikira nkabyuka bwangu, kakansusurutsa nkitegura, nkitabira ishuri nkeye. Ni akazuba keza cyane. Ngaho subiza: uwo mwana abyuka bwangu ari uko bigenze bite? Twasomye ngo karamumurikira akabyuka bwangu. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye. Si byo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Akazuba Keza. Dore akazuba keza cyane, mbonye kaza kaka rwose, mbona gasumba ibiremwa byose. Gatuma twese twiga neza, kakadutera kunezerwa. Kaje karasira iburasirazuba. Karamurikira nkabyuka bwangu, kakansusurutsa nkitegura, nkitabira ishuri nkeye. Ni akazuba keza cyane. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo muri kumwe uko wumva umeze iyo akazuba kataje. Wakoze cyane gusoma igitabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.